زمرة ذات بقيس هلالو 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 هاتكو يكيري زبوكي ياتوين هابيو Kizaki, kizaki.
twaririmbye makorali umutima wa Janezerwa tekereza ku buyobozi bwo twemerera bukaduteguriza konseri hano mu rusengero makorali na atatu iyo konseri je nzashaka ishimwe ariko korali zitatu ziri muri kanisa zikwiriye konseri kazi wamaze imyaka 80 ari umupfakazi mu myaka 80 ari mu rusengero gusa haleluya haleluya natekereza ko apfaka afite imyaka 7 ariko uwo ngo amara imyaka 80 mu buzima bw'umupfakazi yizeye imana bibirira muha numvuga ngo wahuye n'indi mpamvu yutekereza ntabwo izaba igisubizo ariko dusanga kuvuga ngo dushobore no rugendo nuko twabanza tukamenya amakuru ya Yesu muri twe amakuru y'Imana muri twe noneho ntitugende twenyine muri rugendo tukagendana n'Imana tukagendana na Yesu muri rugendo akazaganira nawe nijoro akaganira nawe mu gitondo akagendana nawe ibyo ukora byose muri ubuzima bwa none ukagendana na Yesu nugende ugende uganira n'Imana nakibuza uru rugendo uzarusoza amahoro haleluya haleluya ijambo rya nijoro twibukanije twaganiriye ku mitima iboneye umutima ukiranutse umutima udafite inenge ku Mana none dusanga uyu mutima ufite ingingo nishi haleluya haleluya ariko ndabizi neza ko murimo ndabizi uko benshi twasimye ijambo ry'Imana dusanga n'ukuri Yesu yatubwiriye neza haleluya haleluya kuko umutima ubona urangwa no kuba mu gitaramo urangwa no kuba mu mahuduma urangwa no gusoma ijambo ry'Imana ibyo byose kubigaragara dusanga byose turabifite twizere kuko Yesu yoza none yasanga dufite imitima iboneye haleluya haleluya tugiye kwibukanya iri jambo Yesu ashimwe cyane rijanye n'imirimo Yesu yadusigiye Yesu yadusigiye imirimo dukwiye gukora iyo tuvuze imirimo Yesu yadusigiye ni ukuvuga ngo haba hari indi mirimo iri ku ruhande itari yacu Bwana asifiwe nicyo gituma dukwiriye kumenya iyo mirimo Yesu yadusigiye ukaza ugenda utekereza mu buzima nimba uzi ukora ibyo Yesu ashaka haleluya haleluya umubibyo aravuze ngo bagenze tuwe maso ubu duhora twiteguye Yesu ni ukuri data bujonta uzi igihe azazira nyamara ngo asosa ku ngoma ye haleluya haleluya ni ukuvuga ngo Yesu naza agasanga ugihagaze muri ya mirimo yagusigiye ntakabuza kuko uwo munsi uzajana nawe haleluya haleluya Yesu yazi impande itayavuga ukagana kuko abandi barimo kugenda ndabizi neza nimba uzi ukora izo Yesu yagusigiye ntakabuza ijuru n'iryawe haleluya haleluya Bwana asifiwe sana dusoma ijambo ry'Imana Yesu ngo yegera abigishwa biwe Bwana asifiwe arababwira ngo nahawe ubutware bwo mu isi nahawe ubutware bwo mu ijuru ngo arangize kubabwira ayo makuru aba rekomandasiyo arababwira ngo none kuko nawe ubutware muri inshuti zanje haleluya haleluya lakini nababwira naje mbahaye akazi nimugende mwamamaze ubutumwa mubwirize Yudeya Isamariya no kugeza hehe ku mpera z'isi haleluya haleluya Yesu abaheza ibikorwa bakwiriye gukora muri iyo mirimo Yesu yabahaye ntituvuga ingaruka zagiye ziba ku izo ngaruka zo ntizabura n'inkiziriho none nubwo tutaragera ku rwego rwabo ariko nticyatumye badakora icyo Yesu yabasigiye Bwana asifiwe haleluya haleluya icyo duha tugakora ibyo Imana ishaka icyo duha tukagenda uko Yesu ashaka reka twibukanye mu magambo agera nko kurane bitewe n'umwanya ibyo Yesu yadusigiye ijambo rya mbere mu byo Yesu yadusigiye yadusigiye ijambo bita urukundo urukundo mana ku rukundo ni kontrere n'urwango
urukundo ntiruhuye n'urwango n'ibintu bibiri bibangikanya ko bidahuye ni ukuvuga ngo nutagira urukundo muri wewe hazaba urwango ariko nutagira urwango muri wewe hazaba urukundo icyo Yesu yadusigiye cya mbere turi bivuge ni ukugira urukundo haleluya haleluya kubera umwanya nari na hayo muzengo hadusomere ariko reka tubivuge kubera ngo twihute programme tuyisose ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere nuhasoma ku gice cya 13 murongo wa mbere harabo ngo nubwo navuga indimi z'abantu bose abantu bose bo ku isi ubu nyine tugowe n'icyongereza mwene data biganiro arambwiye ageze hanze arambwira ngo ni ibintu bitatu bikenewe hanze ukwiriye kwiga utazi nimba uzagenda nimba utazagenda ijambo rya mbere ni icyongereza ijambo rya kabiri ni imodoka ijambo rya gatatu ni computer machine ivyo ngivyo nivyo bikorwa sivyo mu kazi nivyo mu rugo rwawe utabizi nti mworya utabizi nti mwogenda utabizi nti mwovuga ariko aba ngo nutagira ukunda abantu ngo bamenye ivyo bitatu ntacyo bizakumarira mu buzima bwo kuja mu ijuru haleluya haleluya ijambo rya kabiri Yesu adusigiye ivuga butumwa Yesu adusigiye ivuga butumwa haleluya haleluya reka ubabona mina hadusomere dusome ibyakozwe n'intumwa gice cya mbere umurongo w'8 banko wasoma byakozwe n'intumwa tureke kuguma kuvuga haba ngo icyakora icyakora musahabwa imbaraga mwuka wera n'abamanukira kandi muzabagabo bo kumvamya haleluya haleluya icyakora musahabwa imbaraga Yesu ni kwabwiye abigishwa we musahabwa imbaraga musahabwa imbaraga mwuka wera n'abamanukira ni ukuvuga ngo Yesu yatandukanye n'abigishwa biwe bari abantu basanzwe batarimo akantu niwe wari mwarimu niwe wabayoboraga niwe wakoraga niwe wagendanaga nabo ariko nta kintu cyari kibarimo ngo abitegereze hari ijambo bamubwiye bavuga ngo se kubwiye udusize gute udusigiye iki twizoshobora iki arababwira ngo icyakora nubwo ngiye mwizere neza kuko muzahabwa imbaraga kandi ngo imbaraga musaba mwuka wera n'abamanukira ibi nakoraga byose nimwe mugiye kuzoza mubikora haleluya ni ukuvuga ngo twebwe abantu dufite ubushobozi kubera kuko mwuka yamanutse muri twe ntabwo dukora twenyine oya ntabwo dukoreshwa gusa n'ubuzima busanzwe bwa kamere yoyaye mwuka wera yaramanutse muri twe niwe udukoresha ibi byose dukora kubera ko dufite mwuka wera turabishoboye haleluya turabishoboye mwuka wera ari muri twe uwo ni umurimo wa kabiri Yesu yadusigiye haleluya haleluya umurimo wa gatatu ni ugusenga Imana Yesu yadusigiye umurimo wo gusenga nimba uzawumva amasengesho mu buzima bwawe ingingo zawe ukumva zirimo isengesho ukaza ugenda mu nzira ugasanga uyu masengesho wagana umurimo ugasanga uyu masengesho amasengesho yavuga yatangazwa ukumva muri gahunda zawe gucemo na cya gipindi cyategujwe cy'itorero cyo gusenga haleluya haleluya mu murimo Yesu yadusigiye nubona wo gusenga urimo Bwana asifiwe sana eri yarasenze ku musozi wa Karimeli arasenga ari wenyine ahanganye n'ingabo za Bali na Asheri 850 niba babanjije gushyiraho igicaniro kuko bamushinjaga ibyabaye muri Isirayeli kuko ari bikomokaho ariko Imana nayo iramubwira ngo bikomoka kuri Ahabu n'umuryango we bibi mpaka bituma baja kuri Karimeli 850 birananirana kuko basengaga ibigirwamana ariko yari yavuze gusa isengesho rigufi ryo mu mwanya mugufi riremereye abwira Imana ngo Mana ya Aburahamu Mana ya Isaka
Hallelujah, hallelujah. Hari cyabanjije gukora kugira ngo abemeze kujya bazavuga bubu ngo yamwemeje. Nukuba ngo yabanjije asana igicaniro ngo arangize asana amazi arahamena hose. Sinzabamenya amazi nimbore ukuntu wakomeza ngo bikunde. Ngo amare kumena ya amazi abona gushiraho igitambo ahamagara umuriro w'umwijuru. Yesu ashimwe cyane. Ahamagara iki umuriro w'umwijuru. Nukuvuga ngo muza Yesu yadusigiye harimo niki harimo no kuba mu mbaraga z'amasengesho. Haleluya, haleluya. Muri mzara vuze ngo gusenga kuza gukingura ijuru. Jambo rya kane, Yesu yadusigiye umurimo wivuga butumwa. Imirimo yawe ivuga butumwa mu mirimo ukora. Apana magambo mu mirimo ukora ive mu ivugabutumwa. Yesu ashimwe cyane. Imirimo yawe ive mu ivugabutumwa. Imirimo yawe ive mu ivugabutumwa. Imirimo ukora abantu nibayitegereza ibabera ivugabutumwa. Haleluya, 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 haleluya. Ni gute imirimo yawe udahabivuga ishururimi? Imirimo yawe ishobora kuvuga ikabivuga butumwa ku bandi. Yesu ashimwe cyane. Muri karitiye aho wirirwa muri business zawe, imirimo yawe uracecetse wo kuri mu kazi gusa ka kazi ukora, uko ukora muri karitiye no mu muhana no mu mirimo wirirwa mu kazi ushobora gukora bikabe bivuga butumwa ku bandi baye bakwitegereza. Haleluya, haleluya. Yesu yadusigiye iryo vugabutumwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bibiliya ijambo ry'Imana usomye mu Bakorinto ba mbere 5:15 harivuga ngo ntimuzi ko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo. Imibiri yanyu ni ingingo za Kristo. Nigeze kuva iwacu ku kivumu ijakundo ndo kumwe n'undi mwene data, none hakaba hari umuntu wagase ku kivumu umugore witwaye nabi bimenyekana muri karitsiye. Mu mikarati turahura avuye mu gitasha n'iyi wawe, none ngo duhure aramenya kuko yigeze kuba iwacu ku kivumu yari umushitsi ngo amare azakunda musa. None azakunda musa nk'umuntu wamenye ntabyo nagambiriye mu mutima, usibye ko yaje kumpobera naje ndamusunika ngo musunike nkomeze inzira ngo nshike imbere zanutekereje. Basa mugenzi wanje turi kumwe tese ibira nakoze hari cyo wabibona zagenze gute ko panumva igikorwa ko ntazigeye cyategujwe. Arambwira ati ko nabonye gusa umusunika n'ibintu byabaye ku murambi wa gitashamwe bakamahoza amasura ya Ebenezeri. Nuko ariko musubire mu bitekerezo sanga nabitewe n'imikorere yigeze gukora ku kivumu naje sinamye ibyo nkoze. Niwe nabonanye icyo bita Peric. Niwe nabibonanye ya mbere ku misozi. Peric. Ako simvuze ngo Peric ni mbi. Ni ukuvuga ngo imyitwarire yawe, imyambarire yawe, ukuntu ubayeho, ushobora kubivuga butumwa ku buzima bw'abandi bose muturanye. Udahaye uvuga. Haleluya, haleluya. Kandi izo ngizo bibaho. Bibaho kabisa. Nta mpamvu zo kuvuga amazina y'abantu hano, ariko ndabizi kuko njye wawuvuga muri mwe hano. Hariho nza ntekereza nkavuga ngo nakayongaya sinzi niba nubonaho noco kandi we ntabizi, ariko umutima uzavuga ngo nakayongaya ukoga n'uwanje. Nawe ufite ubundi uzutekereza nakayongaya sinzi none uko nukwe sinzi ibyo nukora. Igituma uzutekereza kwa kundi nuko wa muntu aba ari indorerwamo yacu twebwe nawe kutekereza neje kontekereza. Haleluya, haleluya. Imirimo yawe udahaye uvuga ishururimi n'ibivuga butumwa ku baturanyi. Jambo dusorejeho ivuga butumwa mu bapagani. Yesu ashimwe cyane. Yesu yadusigiye ivuga butumwa mu bapagani. Haleluya, haleluya. Abataramenya Yesu, bataramenya Yesu. Muvuga butumwe mwaravuze
yaravuze ngo ikanisa ngo rimese neza ikanisa ngo rigwijisha abantu benshi ngo ntabwo ari abantu ngo busuri batwemereye mu rusengero oya ikanisa rifite abantu benshi na abantu benshi basokera icyarimwe bakajya mu ivuga butumwa mu bapagani bashikiriye bakabwiriza bamashoti nabandi nabandi bamara kubabwirizwa bagahirwa bagakizwa bakabazana mu rusengero tekereza dusoste muri grace turi 10 tukazana 10 twasoka tukazana 10 byongana gute haleluya haleluya ko turanezezwa namwe ne data butoto umwe busa usanga byo ndaraganire na sebitereko bamara kuganira bagahuza mu bitekerezo akaza tekereza dusoke rimwe na sebitereko twagenda turi 10 twozana benshi duse data mu juri cyubahiro haleluya haleluya ijambo ry'Imana riravuga ngo icyakora abamwemeye bose ngo bakizera izina rye muri cyavuga ubutumwa rya pagani hari abantu baza batekereza nk'abanyesiyari bakavuga ngo ni bo bakirisitu ariko batitaye ku ijambo ry'Imana ngo barisome nubwo twe twari abanyamahanga ariko kubwo amaraso ya data umwana w'Imana ni bo batwegereje igisika cyari hagati gikugwa abavanga abamwemeye bose ngo bakizera izina rye abamwemeye bose bakizera izina rye gusa abo bose bizeye izina rye ngo yahisabagira gute yahisagaheza ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana habe nubwo buri umunyamurenge habe nubwo buri umukongomani habe nubwo buri umunyafurika abamwemeye bose bakizera izina rye bose gusa kuba kwizera izina rya Yesu ngo yabagize gute yabahinduye abana b'Imana niyo mpamvu umurimo wacu ari ukubwira